Mirongo icyenda n'umunani ibice birindwi isiwe FM kiganiro ni Love and Life umugezweho nanjye D4D nk'uko maze kubimenyera. Nizera neza ko ubungubu mwateretseho mumeze neza mutegereje kumva topic y'umunsi. Rero ntabatindiye uyu munsi tugiye kuganira kuri topic nziza ndetse ntekereza ko buri wese ari bwisangemo cyangwa se buri wese ari bubonemo icyo abitekerezaho kugira ngo tuyiganireho. Topic y'uyu munsi iragira iti kwihangana, kwisuzuma no kureba kure nibyo bidufasha kuguma mu nzira twiyemeje. Kwihangana, kwisuzuma no kureba kure nibyo bidufasha kuguma mu nzira twiyemeje. Iyi topic njya kwihitamo kugira ngo tuyiganireho ni topic usanga mu buzima bwa buri munsi cyane cyane yaba mu rubyiruko, yaba mu bakundana ndetse no mu bashakanye. Kwihangana cyangwa se no kwisuzuma usanga ari ikintu kigoranye cyane kubera ko tumaze kumenyera ubuzima aho usanga amakosa yanjye sinshaka ko yitwa yanjye, ndashaka kwiyitirira undi muntu. Ibyo ntagezeho sinshaka ko byitwa ibyanjye, ndashaka ko byitwa iby'undi muntu. Ugasanga buri gihe kubera ko mpora ntekereza ko kugira ngo mere neza, kugira ngo ngire icyo ngeraho, kugira ngo ngire icyo ntekereza, kugira ngo ngire icyo nareba mu buryo buri positive, bisaba ko hari uwo uba wakoze ikintu ndeberaho. Kandi buriya nawe ushobora gusanga nk'uko mbitekereza nawe ariko atekereza. Mu rubyiruko rw'uyu munsi rero usanga yaba mu rukundo cyangwa mu buzima usanga ikintu bita kwihangana ntacyo bafite. Barashaka guciza ubusamo, barashaka kureba ubuzima abandi babayeho ntibaza aho banyuze. Barashaka mu rukundo kuba mbese nimba umuntu bamukundiye kuba ari mwiza, ntago bashaka kumva ibibazo bye, ntago bashaka kumva icyo adashoboye. Barashaka mbese kubaho ubuzima navuga ngo bari irresponsible, reka mvuge n'ubuzima ushaka kubaho buri gihe ibyawe byose bitagenda ubibona ku wundi muntu. N'ubuzima mbese tuvuge nimba uri mu rukundo, tugiye dufata ingero, tuvuge uri mu rukundo wenda mumaze amezi mukundanye n'umuntu, wenda ibyo mwaganiriye ni ibyiza gusa, dore ko muri iki gihe nyine abantu biyambika maske cyangwa se bakunda kuvuga side yabo nziza gusa, kandi twameze kumenya ko urukundo ntabwo rufata kuri side nziza gusa, rugomba gufata na side y'ibibazo kugira ngo musangire nyine ubuzima. Noneho cyangwa se ugasanga hari ibyo utagezeho ariko ukifuza ko ugiye kwinjira mu buzima bw'undi muntu kugira ngo ubigereho, umuntu ukamufata nk'igikoresho aho kugira ngo umufate nk'umupartner. Ni ukuvuga ngo no mu rubyiruko usanga akenshi na kenshi winjiye mu rukundo koko ukabona ni byiza, dore ko iby'iki gihe birihuta, ukundana n'umuntu ukamupresenta abantu bose, akaba wamupostinze, ukaba abantu bose bakaba babimenye, warangiza niwanyu ukabempoza, iwabo mukabempoza, ugasanga mbese mumeze nk'abantu mutwawe n'ikindi kintu kitari ubuzima busanzwe, mbese mwageze mu yindi monde. Ariko noneho mukagendera kuri side nziza, ibyo mwaganiriye, ibyo wafite, ibyo wagezeho, ibintu ushobora kugeraho biri mu magambo bitari mu bikorwa, mbese ugasanga ya side nziza niyo mubayemo. Mu gihe runaka wagera imbere hatangira kuzamo bya bindi ngo ntiyanyitabye, bya bindi usanga umuntu uramuhamagaye rimwe ntakwitabye, uramuhamagaye kabiri ntakwitabye, wenda telefoni ntiyayumvishe cyangwa se telefoni iri kure cyangwa se ari kuruhuka cyangwa se ari mu bindi, ugatangira kumubwira muzabyare muheke, muzabyare hungu na kobwa, n'ubundi nari narabivuze, n'ubundi nabonaga unkunda bwa mbere ubimbwira waranjijishaga, mbese ibintu mbese byose biri negatifu ukahita ubivuga kubera ko ngo telefoni idaciyemo, cyangwa se ngo kubera ko telefoni batayitabye, cyangwa se kubera ko hari icyo umenye wenda mu byo yakubwiye kitari cyo, cyangwa se nawe ari gushakisha ndavuga umupartner wawe w'umukobwa cyangwa w'umuhungu, ukumva mbese wowe ntabwo ari ibyo ngibyo wari witeze, ukumva ibyo ngibyo mwabisimbuka cyangwa se bitagakwiye kuba bivugwa, noneho ugatangira kumva ibyo bintu bizatinda bitazavamo, niho handire usanga utangiye gutangira kuva ku muntu buhoro buhoro, ugatangira kumwiyenzaho cyangwa se ugatangira gukora ibintu bigaragaza ko uwo muntu utakimukeneye, ukajya gushaka undi. Noneho uko kujya gushaka undi ugasanga kubera ko utihanganiye ibyo mugenzi wawe adashoboye cyangwa atatunganyije cyangwa adafite, ukajya gushaka undi nawe mukongera mugatangirira hahandi, ariko n'ubundi uko bigenda kose icyo wakora cyose mu buzima wisanga ugeze kuri ya step wahunze ukongera ukayigeraho. Ni ukuvuga ngo nibyo twaganiriye tuvuga ko buri gihe guhora utangira bituma nta hantu ugera. Ibyo gihe rero byagenda gutyo ugasanga buri gihe ikitagenze neza, nimba waketse, nimba wavuze nawe ibitagomba kuvugwa, nimba hari aho nawe wagize agakomportoma kabi muri uko gukeka, kubera ko buriya gukeka abantu bakunda gukoresha gukeka,
iyo uketse uri urica rukabanza wo kiganiriza ukabanza wowe muri wowe ugakonfirima ibyo uri gukeka utaramenye ukuri utaramenye ibiri kuba hanyuma wamara gukonfirima ibyo uri gukeka mugenzi wawe umukobwa cyangwa umuhungu yakubwira ibyo yararimo kubera ko warangije gukonfirima wowe mu gukeka kwawe ukahita umubwira ko ibyo avuga atari byo rero iyo umuntu uri kumubwira ko ibyo avuga atari byo kandi azi ko ari byo wicyo akora ntabwo akubwira ngo koko kubera ko uvuze ko atari byo ndahita mfata ko atari byo wakomeza gusobanurira muri uko gukomeza kugusobanurira biba bimeze nk'aho mwabaye batatu hari wowe uri kumubwira hari ibyo waketse nabyo byahindutse undi muntu kubera ko bya wabikonfirimye hakaba n'uri kukubwira ukuri ko ibiri kuba noneho bikaza mbere yuko bigera mu matwi yawe cyangwa se mu mba mutima zawe bikabanza gukubita kuri bya bindi waketse wowe mugabo murahanganye mukamuvuganye nabi ngo yarahindutse ugatangira kubona umuntu wabonaga neza utangira kumubonamo ishitani kandi wamubonagamo akantu k'akazuba kameze neza no kuvuga ngo rero ibyo byose biva kunanirwa kwihangana kubera ko ntabwo wabashije kuvuga uti wenda telefone ashobora kuba atayumva wenda ashobora kuba ari mu bindi reka namuhamagara ndabimenya icyo nicyo bita kwihangana yaguhamagara mukaba muratonganye simvuga ko nanjye bitambayeho simvuga ko n'abandi bitababaho ariko ni ikintu kibi kubera ko aho wakabaye wowe nawe muba mwabaye batatu urumva ni ukuvuga ngo hari igihe kigera wowe gukeka kwawe kukakudomina ni ukuvuga ngo ibyo ukeka bakaba ari byo biri byo kuruta n'umuntu wamanura ibimenyetso akabikwereka icyo ni kimwe icya kabiri hari ukwisuzuma hari igihe usanga rimwe na rimwe muri couple cyangwa se muri mu bajene cyangwa se no mu buzima busanzwe hari igihe usanga ibintu bipfa kubera ko buri gihe uzi ko abantu aribo bakwiye kuba bagufasha kugera ku bintu cyangwa se abantu aribo ukwiye kuba ushyiraho ibitagenze neza kubera ko isi muri iki gihe usanga umuntu aricaye aho ngaho wenda ntacyo agufasha cyangwa se ari aho ngaho aragukontrola gusa ugasanga noneho ibyije biri byiza arabyitirira aravuga ko ari we watumye ubigeraho ariko ibije ari bibi ntabwo mubisangira urashaka kuvuga ko ari we ibyo biba mu bajene ugasanga ni mu rukundo biri ugasanga niyo mu buzima nimba ari mu kazi uri gushaka abakubwiye ngo iki ni cyuzuye cyangwa iki ntabwo ari cyo ukumva ko bo bagakwiye kuba babona ko ari cyo no mu rukundo umuntu yakubwira ati ibingibi ndabona nibyo bituma tutamera gutya nawe ukahita ubidefanda ukahita mbese buri gihe ukumva ko iyindi kote iri hanze yawe ariyo izana ibibazo kandi rimwe na rimwe ari wowe uzana ibibazo ukahita ubishyira ku bantu kubera uko gukeka kubera ubuzima turimo kubera kwirukanka kubera gushaka ibya vuba vuba mbese kubera ko ubuzima bwawe bwubakiye ku kintu cya huti ni ukuvuga ngo rero muri icyo gihe iyo utangiye kubona undi muntu ari we wagakwiye kuba akora ibintu kugira ngo nawe ukore ibyo ukwiye kubukora niho hahandi usanga kwisuzuma ubishyira nk'ahantu mu gikarito ukabibika ikibaye cyose ukajya wikuramo kandi ari we wagiteye rimwe na rimwe urugero ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba mwagize akabazo gatoya muri abakundana cyangwa muri abashakanye cyangwa se uru rubyiruko umuntu agize akabazo gatoya arakakubwiye ntusubije ako kabazo nawe umuhaye akandi kabazo rimwe na rimwe uramubwiye uti wenda ikibazo nagize ni iki n'iki n'iki ukahita uvuga nabi kugira ngo adakomeza kubivuga noneho kwa kuvuga nabi akakubwira ati ariko se nk'ubwo mbwira iki nabi ni urugero yabikubwira mugatinda kuba wowe uvuze nabi kuruta uko mwari gutinda ku kibazo mwahuye nacyo ni ukuvuga ngo rero ibyo ngibyo nibyo bizamo kutisuzuma kubera ko buri gihe iyo uzi ko wavuganye n'umuntu ubundi mu busanzwe iyo uvuganye n'umuntu iyo muri guseka cyangwa se muri kuvuga neza mwese muba mwabigizemo uruhare ni ukuvuga ngo yakubwiye blague cyangwa yakubwiye ikintu gisekeje nawe uraseka iyo akikubwira ntuseke byari kumubabaza kuko yari azi ko ari kugusetsa ni ukuvuga ngo ni igikorwa gikorwa n'abantu babiri byanze bikunze no mu biganiro mu buzima busanzwe tuvuge no ugiye gukora interview iyo ugiye gukora interview ntago bakubaza ngo bisubize barakubaza ukabasubiza bakakubaza ukabasubiza iyo ubasubije ibitari byo urabimenya ko wabasubije ibitari byo iyo bakubwiye ngo kosora ibi urabikosora no mu buzima busanzwe rero mu rukundo cyangwa mu buzima busanzwe kwisuzuma ni ukuvuga ngo ese ko tumaze wenda iminota itanu tuvuga iyo twari turi kuvuga ibisekeje nta kibazo cyari gihari uravuga wansekeje bya bindi byose tuvuga ukumva nta kibazo ariko wagera mu kibazo wowe umuntu yakubwira ngo nawe ibyo uri kuvuga ni ikibazo ufite umwanya ufite ikibazo kimwe mugize bibiri wowe ukumva uwatangiye ikibazo niwe kibazo kandi ashobora kuba yagitangiye nawe ugashyiramo icya kabiri ni ukuvuga ngo rero kwisuzuma ni hahandi
umaze iminota 10-15 uri kuburana n'umuntu cyangwa se uri kumubwira ibintu ubibona neza ko atabyumva cyangwa se rimwe na rimwe ibyo yatangiye kuvuga ntabwo nawe wabyumvisha ariko urashaka ko yumva ibyawe no kuvuga ngo muri icyo gihe haba habayeho kutisuzuma kutisuzuma ni ahandi utavuga uti ariko ubundi ubu ngiye ibyo yarambajije nibyo musubije ese ubundi ubu ikibazo yarafite ko we yakigize kuko ngiye nshobora kuba ntari ngifite ese cyari gifite ishingiro ese yibeshye ese wenda yagize ubwoba bw'ubusa mbese ngo ubanze usuzume wowe ibyo ugiye gusohora cyangwa se ibyo wavuze muri icyo kibazo rero ugasanga rimwe na rimwe kubera ko kutisuzuma kwa gushwana cyangwa se kwa kuburana biraba byinshi ni nabyo bivamo ibyemezo bihubutse no kuvuga ngo wende umuntu yari uwawe koko yari umuntu muri mu nzira imwe mwasangiye ubuzima cyangwa musangira ubuzima ariko utangiye kumubona nk'ikibazo kubera ko yakubwiye ibintu ntiwabyumva nawe ukamubwira ntabyumve muraburanye iyo abantu bari kuburana ikivamo nuko byanze bikunze kugira ngo musohoke muri icyo kintu habaho kumwe yivumbuye ushobora kwivumurika bituvuga ati ntacyo ngiye ndibwongera no kuvuga cyangwa se nawe akakubwira ati nubundi niko wabaye nubundi niyo mnakubwira ibiki ntacyo wakumva akaba arivumbuye cya kibazo ntigikemutse wowe ntiwisuzumye ngo urebe nimba uri gukomeretsa cyangwa se uri gukemura ikibazo nawe ntiyisuzumye ubwo mvuga kwisuzuma ni ku mpande zombi noneho bibaye ikibazo kirekire mwese buri wese arivumbuye agiye hariya muracyihoreye mu by'ukuri biriya bibazo twihorera cyangwa se biriya tuvuga ngo tubyihorere cyangwa se biriya tuvuga ngo tubireke twongere twinywere mukanywa bikarangira biriya ntabwo biba birangiye kubera ko biba bizagaruka mu gihe kiri imbere icyiza ni uko wisuzuma nawe akisuzuma mu gihe muri kuburana hakavamo umwe uvuga uti nshobora kuba uburyo nasobanuye ibyo mvuga nibeshye cyangwa se ashobora kuba yibeshye reka njyewe mvemo mbikore gitwari nemere kugira ngo mbese ibintu nze kubiganiraho biri mu gihe nyacyo ibyo nabyo turaza kubivugaho mu nama igihe nyacyo ni ryari ni ukuvuga ngo rero kwisuzuma nacyo kiri mu bintu bya mbere bituma icya mbere kwihangana twabivuzeho kwisuzuma nabyo tubivuzeho biri mu bintu bya mbere bituma umuntu afata ibyemezo ahubutse noneho bigatuma ati inzira yari arimo nimba ari inzira y'amajyambere nimba ari inzira y'uko gukora nimba ari inzira yo gushaka amafaranga ntabwo ushobora gushaka amafaranga nta n'ubwo ushobora kuba mu nzira yawe mu gihe cyose mu mutwe bitameze neza utari areze ni ukuvuga ngo buri gihe n'ayo mafaranga ugiye gushaka iyo uyabonye uyakoresha ibintu bimeze nk'aho uri kwigaragambya cyangwa se uri nko kwivanja kuwo mwaburanye akakwereka ko mbese wowe ntacyo ukwiye kumubwira ikindi cya gatatu ni ukureba kure ntabwo ari ukuvuga ngo wambaye amarinete ngo urareba kure cyangwa se ntabwo ari ukuvuga ngo urareba nyuma y'umusozi kureba kure ni ukuvuga ngo ese ubundi uyu muntu turi kumwe cyangwa se ubu buzima ndimo ndava hehe nahavuye gute ngeze hehe ese niki cyamfashije kugera aho ngeze mfite iki hanyuma ndajya hehe aho ngaho tuvuga ngo ndajya hehe niko kureba kure ni ukuvuga ngo iyo uzi aho ujya uzi n'icyagufashije kuva inyuma aho wasize bigufasha kumenya nimba umuntu muri kumwe cyangwa se ikintu urimo ugikomeje nubwo haba hajemo ikibazo nugikomeza kiraza kugufasha kugera ku nzozi zawe nibyo duhora tuvuga ntabwo ushobora kuba ibintu byose bibaye ubijabukamo ibintu byose bibaye igihe biranstresa ibintu byose bibaye urirukanka ni ukuvuga ngo icyo gihe uri gufata ibintu byose ukabikora igice ariko mu by'ukuri kureba kure ni ukureba ese ngewe ubundi ntangiye intego cyangwa se ntangiye iki gikorwa nari mfite gahunda yo kuva he nari mfite gahunda yo kujya he ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora kuba utazi aho ujya ariho kureba kure ngo umenye ngo urakemura ibibazo mu buhe buryo ni ukuvuga ngo ugomba kubanza ukisubiramo ukareba ese ngewe ubundi ndi iki mfite iki icyo ni cya gatatu ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu bitatu kwihangana kwisuzuma no kureba kure nibyo bishobora kugufasha kuguma mu nzira wiyemeje nimba warafashe icyemezo igihe cyose wafatiye icyemezo yaba ari uyu munsi wumvise ikiganiro ugafata icyemezo yaba ari amakosa ukora yaba ari ubuzima ubwo aribwo bwose urimo muri aka kanya waba ukize waba ukennye waba uri gushakisha waba uri kwihiringa kugira ngo ugire icyo ugeraho ntabwo ushobora kukigeraho udafite ikintu bita kwihangana kwisuzuma no kureba kure rero dufite ikibazo turi kwibaza
turi buganireho nyuma y'indirimbo ni ikibazo kigira kiti mbere yo gusaba icy'abandi bagufasha ugomba kubanza kwimenya no kumenya aho ugana mbere yo gusaba icy'abandi bagufasha ugomba kubanza kwimenya no kumenya aho ugana ndese ni ngombwa ko ubanza kumenya nkeneye iki ndavahe mfite iki ndagana he kugira ngo ubwa bufasha ukeneye kubandi yaba ari ubufasha ukura muri Love and Life yaba ari ubufasha ukura kuri bagenzi bawe yaba ari ubufasha ukura kuwo mubana yaba ari ubufasha ukura ku mugabo wawe cyangwa umugore wawe yaba ubufasha ukura ku mukope n'umukopine wawe yaba ubufasha ubwa ari bwo bwose ukeneye ese ni ngombwa kubanza kumenya nge ubundi fite uburyo bungana iki bwo kwihangana ese ndava hehe ese ndajya hehe ese ubundi ngenda shaka iki kugira ngo ubufasha umunagwa bushobore kugufasha cyo nicyo turi buganireho ni mukanya muraza kumpamagara kuri 0788 2034 93 0788 2034 93 93 ikiganiro ni Love and Life mu mpamagare tuganire kuri iyi kuri iki kibazo turi kwibaza mbere yuko mbere yo gusaba icy'abandi bagufasha ugomba kubanza kwimenya no kumenya aho ugana icyo kibazo gishingiye kuri topic turi kuganiraho ivuga ko kwihangana no kwisuzuma no kureba kure ari byo bidufasha kuguma mu nzira twiyemeje aduhamagara mukatubwira icyo mutekereza kuri topic yacu twabagejejeho uyu munsi topic yacu iragira iti kwihangana kwisuzuma no kureba kure nibyo bidufasha kuguma mu nzira twiyemeje mbere yuko tuganira kuri iyo topic hari ikibazo kivuga kiti mbere yo gusaba icy'abandi bagufasha ugomba kubanza kwimenya no kumenya aho ugana umurongo urafunguye ni 0788 2034 93 93 mwaduhamagara mukatubwira uko mwumva ikiganiro uko mwumvishe topic yacu ndetse nuko mumeze aho muri ku murongo wa telefone ifite umuntu isi wefe malo wi mwiriwe neza mwitwa wande muherereye he mwitwa nande yamerereye masaka masaka ikiganiro cyaryoshye ubwo ari umudamu cyangwa umukobwa uhamagaye bwa mbere twabaye ikaze kandi twishimye kuri iyo topic yego mumeze mute rero mwabyumvishe mute twabyumvishe neza tubwire rero wumvishe iki urabitekerezaho iki cyangwa se ufite ikibazo tuganire uyu nguyu telefoni ye sinzi ikibazo igize ariko ikiganiro aragikurikiye 5/5 tunamushimira rwose ko abanye natwe aho ari hose amenye ko turi kumwe dufite umuntu kuri telefoni isi wefe malo halo yes mwiriwe neza halo sinzi ikibazo telefone y'uyu nguyu nawe igize ariko turakomeza kuganira kuri topic yacu aho tuvuga tuti kwihangana kwisuzuma no kureba kure nibyo bidufasha kuguma mu nzira twiyemeje ikindi kibazo twibaza turagira tuti mbere yo gusaba icy'abandi bagufasha ugomba kubanza kwimenya no kumenya aho ugana icyo ni cyo kibazo turi kwibaza ngira ngo tunasangire ijambo kuri iyo topic ndetse no ku kibazo turi kwibazaho telefone irafunguye ni 0788 2034 93 93 ikiganiro cyo mumaze kukimenyera ni Love and Life muri kugezwaho nanjye D4D nkabana na kibateguriye nizera neza ko ibyo twavuze kuri iyi ngingo mwamaze kubyumva ndetse namwe mukambwira uko mubyumva yaba n'ibyo munyuramo ndetse nuko mubibona dufite umuntu kuri telefone isi wefe malo halo mwiriwe neza yes ndakumva neza halo ndumva telefoni ifite ikibazo ariko ndakomeza mbakire hanyuma mubanze murebe nimba koko mufite network kubera ko ndi kubumva ariko mwebwe sinzi impamvu mutari kunyumva nizera neza ko topic y'uyu munsi yabafashije ndetse n'ikibazo turi kwibaza hari icyo mugitekerezaho isi wefe malo hello yes mwiriwe neza halo ni isi wefe mo wahageze ikiganiro ni Love and Life Yes. Mmeze te witwa nde?
Neto Hagenimana Sharire mu Ruhango. Yego Hagenima. Eh nawo ndi kubwiyo sanganyamatsiko niba yawe sanganyamatsiko. Yego. Buri wese agomba kumenya nyine uko ahagaze. Mm. Akiha nyine intego agomba kugeraho. Yego. Wero wenda bidakunze ushobora gusaba ubushobozi ariko nawe ufite ushobora gusaba nyine ubufasha. Mm. Ariko nawe ufite nyine icyo utekereza kugeraho ufite icyemezo wihaye. Yego. Yabagiza kurushaho. Ye kubera ko abandi iyo bari kugufasha bagufasha ko babyumva ariko wowe ntago wabaza kubyumva. Eh burya ngo ni Imana nayo ijya gufasha ifasha uwifashije. Yego. Wero natwe nyine tugomba kwisuzuma tukamenya ngo uyu mwaka nihaye intego imeze ute cyangwa se mu gihe cyanjye kiri imbere ngomba kuzabaho gutya. Yego. Ako nyine bikaba bikurimo muri wowe atari ibintu nyine iraho ngaho ndumva njye icya navuga. Oya ibyo uvuga rwose ibyo uvuga nibyo mbere yuko usaba ubufasha cyangwa se mbere yuko ugira uwundi ubwira ushaka ubufasha ni byiza ko muri wowe ugomba kuba wiyemeje ikindi cya kabiri ni byiza ko wowe ubuze icyo ushaka kugira ngo abandi bakigufashirizemo. Mu Ruhango dukunda kubakurikira cyane ibiganiro byanyu. Mu Ruhango muri abantu bacu kandi ubasuhuze cyane umuti Difo darabasuhuje muri Love and Life. Sawa sawa murakoze. Yego turi kumwe umugoroba mwiza. Mwamwumvise rero uwo ni mugenzi wacu uri mu Ruhango aho atubwira ko kugira ngo umuntu agufashe ni byiza ko na ugomba kugira icyo wiyemeje cyangwa se kugira aho ugeze kugira ngo ubone gusaba ubufasha ntago ari buri gihe ugomba gutegereza ko bagufasha wowe ntacyo ukora. Reka dufite undi muntu kuri telefone isiwe FM. Hello. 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 Yes, yes. Ndifo divide. Mezute. Ndaunda muhoro meze neza. Eh witwa nduherereye he ndumva uwe kabisa turi kumwe. Halo. Bo sizi je numvaga wenda wanyemerera izina ryanjye sindivuge. Nta kibazo. Eh numvaga wanyemerera izina ryanjye sindivuge. Nta kibazo kabisa. Hanyuma ngatanga igitekerezo cyanjye ko mbyumva. Mm. Birakwiriye ko kwiyisanganya amatsiko ufite. Yego. Birakwiriye ko nkuko umugani w'Ikinyarwanda bivuga ngo kujya iyo utazi yuva. Yego. Naho ujya ntabwo ujya uhamenya. Nibyo kabisa. Kubera ko burya amateka twagize ahashize hacu. Yego. Ni nayo adufasha gutegura amateka tuzagira imbere. Yego. Iyo rero utitaye ku mateka yahakuranze hasi hashize. Mhm. Ni nayo mpamvu bikugiraho n'ingaruka y'amateka yahazaza hawe. Niko bimeze kabisa. Ero bivuze ngo uriya bari abantu wenda nkuko twagiye biganiraho cyane cyane wagande kubijyanye n'imibandire y'abantu y'abagabo n'abagore y'abasore n'abakobwa bakundana. Yego. Bukuvuga ngo ikibazo turi kugira mwi minsi turimo turaba mu bintu ariko tukabibamo tutabirimo. Ahubwo ducengana. Yego. Tuvuge ngo yewe nari umusore ariko muri ubwo busore bwanjye ndimo ndashaka kubuvamo ariko ntabwo ndimo kubishaka nanone kubuvamo kubiri. Yego. Ndimo ndashaka kubivamo nkashaka kwishushanya na Gifford, sibyo? Niko bimeze. Gifford we wabuvuyemo nanjye ndashaka kubuvamo nka Gifford ariko ntabwo ndi kubuvamo nkanjye njyewe. Yego. Ngo mvuge ngo ndivuyemo nemeye gusezera kuri ba bakobwa twari turi kumwe muri rwa rungano rwanjye narindimo. Niko bimeze. Buriya na Gifford abafite ahantu yahereye. Kugira ngo agere aho ageze buriya mu buzima iyo ushatse gusimbuka etape imwe ngugere ku yindi biragorana cyane. Yes. Nibyo ndavugaga. Noneho ugasanga yewe ndaje ndimo ndashaka kwigana Difo ariko ntabwo ndi kubanza kugira ngo menye ngo Difo diwe yatangiye gute kugira ngo abageze ahagomba kubageza. Niko bimeze kabisa. Noneho ubwo nkavuga ngo ndaje koko ngiye kuba umugabo ariko nubwo ngiye kuba umugabo sinirutse kubanza gusenzera cya cyiciro narindimo ngo nivemo nkivuyemo. Ibyo nibyo biza kungiraho ingaruka ugasanga yewe nkeneye kuba umugabo hari n'uwo nasabye kwambera umugore kugira ngo afashe kuva muri bwa bugabo. Ariko nanone ndimo ndabimubwira gusa ariko ntago mbirimo nyabyo. Yego. Nanone ndaza mubwire yabindi ko nshaka kuba umugabo ariko inyuma yanjye haracyariho ba bakobwa nkeneye kongera gusubira muri bwa busore nkasangayo. Niko bimeze kabisa.
ibyo rero bigenda bigira ingaruka nyine ugasanga bibaye impamvu yo kugira ngo muhore murimo mushondana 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 uhagarara mu mwanya umwe nibura murimo ugasanga birabagoye cyane. Yawe ejo bundi wabona ntacyo ugezeho ugahita utangira kuvuga ngo n'abantu batuma utagira ikigeraho. Aha yes, ugasanga abantu bahinduye inzitwazo. Aho rero naho ahantu usanga bikunda kuba ikibazo, biba ikibazo ngo tugasanga yenda arakubwiye ati rero wenda mugabo wanjye n'urugero ndabona uratandaraje muri ibi bintu. Yego. Gerageza ugarure ukuguru uhagararemo neza. Yego. Noneho aho kugira ngo njyewe numve ko bambwiye ngo ndatandaraje reka mpagarare neza, ahubwo nkahita mbona ko habaye umwanzi wanjye. Yego. Abaye umwanzi wanjye kutambwira ngo mpagarare neza. Si ibyo se. Kutambwira ngo mpagarare neza yandetse nkatandaraza. Kandi arimo arakwereka ingaruka kwa gutandaraza birimo bi. Niko bimeze muri iki gihe abantu barashaka kumva ibyo babwira bakoze neza, barashaka kumva ibintu byiza, ariko bababwira ahantu bakojeje ku buryo na bya byiza bashobora kubibura, ugasanga ababise babigiraho ikibazo. Kandi iyo babwira ibyiza baba bameze neza. Yes, ngibyo ikibazo gihari. Ugasanga wenda ni urugero, wenda umugore n'umugore wawe na urugabo, yego, mwajya mu buriri, iriya sisteme yo mu buriri ukabona irimo iranga. Yego. Noneho ukamubwira uti rero umuntu wanjye rwose njyewe ndumva bitarimo bigenda neza, ese yaba ari njyewe uri kubyitwaramo nabi cyangwa yaba ari wowe uri kubyitwaramo nabi? Noneho we aho kugira ngo yumve impamvu y'icyo kibazo mu kiganireho mu gitorero umuti, we agafata ukuri kwa akakwicaraho ahubwo akakubwira ngo buriya ni uko wabonye abandi. Yego. Nyamara kandi naho yaba yabonye n'abandi, reka wenda tusanyishe ko yaba yabonye n'abandi, ariko abo bandi nyine yaba abonye kandi bakurushije kumufata neza. Yego. Ari kugiza amahirwe y'uko yatuye, arakubwira ati nyamara wemeye nawe, ukabitwara gutya, ukabiganiraho tukabona uburyo twabitwara neza, byagira umusaruro. Yego. Ariko ugasanga waho kugira ngo abyumve ahisemo kukubwira ngo ya ngo nuko ubu wabonye abandi ngo icyaba cyiza wabasanga. Ibyo ni bya bindi nababwiye. Buri gihe iyo ufite ikibazo, ufitanye ikibazo n'umuntu cyangwa muri kuganira ku kibazo, hari ibintu byinshi uba waketse cyangwa iyo watangiye ukeka kenshi na kenshi, nimba mwari babiri mubaye batatu, kubera ko icyo ari bugusubize kirabanza gikubite kuri side yo gukeka, hanyuma kibone kugera ku mbamutima zawe. Rero iyo ugiye gusubiza, usubiza bijyanye n'ibyo wakonfirimye mu gihe wakekaga. Akaba ariyo mpamvu si byiza ko gukeka ubishyira muri conversation uri kuganira n'uwo muri kumwe cyangwa mwashakanye. Yego. Yeah. Nukuri urakoze cyane, ndabimashimye insanganyamatsiko rwose. Ukomeze mutubwire kabisa, tubateze amatwi turi kumwe. Urakoze cyane nawe kubwa igitekerezo cyiza, kandi ujye ukomeza gukurikira ikiganiro Love and Life, tuganira ku bintu rwose byubaka ubuzima. Murakoze cyane. Umugoroba mwiza. Urakoze cyane. Sawa namwe. Uyu yari mugenzi wacu ukurikiye ikiganiro Love and Life. Mwabyumvishe ibyo yavuze, ni ingenzi cyane, kubera ko ubuzima ntabwo dushobora kububamo twirukanka nk'abari muri kuruse, cyangwa se buri gihe tukirukankana n'ibyiza gusa, haza ikibazo cyangwa se haza ikintu kitagenda neza ukumva ko byacitse, wowe ukivanamo ukabona ko ibyo bibazo bikwiye kuba bifite ba nyirabyo bakwiye kuba bikemura kandi nawe urimo. Kenshi na kenshi rero iyo uyukeka cyangwa se iyo ubaho utihangana, usanga kenshi na kenshi ibintu byawe byose ubibona ku bandi bantu, ibyiza ugashaka kubyitirira nibyo navuze, hanyuma ibibi ugasanga biritwa ko arundi ubizanye. Niyo mpamvu usanga umugabo cyangwa se umugore, umugore akubwiye icyo atekereje ku byo ari kubona, wenda akeneyeho ko na umwunganira cyangwa se umuganiriza cyangwa se mugira icyo mukemura, ugasanga aho kugira ngo ubyumve wuketse ibiri inyuma y'ibyo yavuze cyangwa se ibiri hirya y'ibyo yavuze, bigatuma utamusubiza cyangwa se wajya no kumusubiza, ukamusubiza umwikiza cyangwa se ukamukwepa, kandi bikaza kubyara ikibazo. Kabone nubwo haba hari ikibazo, icyo kibazo yakibazaga hari ahandi yacyumvishe kugira ngo nawe abigireho icyo abimenyaho. Ikindi rero hari kuba buri gihe wowe uri muri conversation runaka itagenda, cyangwa se uri muri communication yo mu rugo nk'uko tubivuga, ibi itagenda, hari kuba wowe
wumva ko ibintu byose wavuze muri uko gushwana cyangwa muri uko kuvuga nabi byose ari byo kandi buriya umuntu uri ku umuntu umeze neza yavuga ibintu byose abaganisha ku bintu byiza n'umuntu nanone wagize ikibazo cy'uburakari cyangwa se uri kuvuga ibintu bimeze nko gutongana buri gihe avuga ibintu ameze nkaho uwo bari kuvugana nyine adashaka kumva kuri kwe adashaka no kumva ibyo avuga niyo mpamvu usanga kenshi na kenshi nawe ushobora gukoramo amakosa isiwe femalo uyaragiye ariko turacyafite akanya aho twakira telefone zanyu mukatubwira uko mwumvishe topic y'uyu munsi aho tugira tuti kwihangana kwisuzuma no kureba kure nibyo bidufasha kuguma mu nzira twiyemeje ikibazo turi kwibaza ni mbere yo gusaba icyo abandi bagufasha ugomba kuba kubanza kwimenya no kumenya aho ugana ibyo ni ikibazo turi kwibaza isiwe femalo hello mezute murango ugarutse yego Gose ibiganiro byanyu turabikunda cyane biratunyura Murakoze cyane Ariko mujye mutuganira no kubabyeyi batita kubana Yego izo topic tuyatuzivugaho ariko hari giye tuyifata tukayivugaho tuyiguramo mu buzima ariko rwose tuzabaganiriza neza tujya mu ndiba z'icyo kibazo cy'ababyeyi kuko nabo barahari Mwana w'imyaka nka 12 wenda niho abagitangira guco kumenya ubwenge gahoro gahoro. Niho yagatangiye kwitabwaho akaba yamenya icyiza n'ikibi. Ubundi umwana atangira kwitabwaho abana usanga rwose. Umwana atangira kwitabwaho agisamwa. Kubera ko buriya n'ubuzima umubyeyi yabaho atwita umwana bugira ingaruka ku mwana cyangwa se bugira icyo busayidira umwana. Ni ukuvuga ngo iyo utwite kuvugitangira gutwita ibyo ukora byose yaba ku mubiri wawe yaba mu mitekerereze yawe kubera ko umwana muri wa muri gusangira ubuzima bimugiraho ingaruka cyangwa se bikamufasha ikintu nari nshatse kuvuga yego ni kubijyanye n'ibitekerezo yego utekereza ngo ubuzima bwanjye bw'ejo hazaza buzagenda gute yego ibyo nabyo dukwiye kuba ababyeyi babyumve kandi tujya tubivuga kenshi mu kiganiro ibyo nabyo bigomba gutangira umwana mu gihe afite imyaka 3-4 aho ngaho utangira kumwereka niho hahandi umuha nimba ari cyo kurya ukamwereka uburyo kwe kuba gifata neza kugira ngo kimugirire akamaro naho ngaho ugenda uhera uko agenda kura ukaba wamujyana ahantu uri guhaha ukaba wamwereka uburyo bishyura bakanagarura aho niho amenya ngo amafaranga barayatanga bakakugarurira ibyo byose ni ibintu nk'ubu ngubu umusezi wacu mu mihanda ujya kubona ukabonamo umwana w'imyaka 12 yiriwe yirukanka umuhanda iwaba haheruka rimwe na rimwe ni ibintu biba bigoranye cyane rwose yego rwose iyo topic tuzongera tuyiganireho rwose bitarenze ku wa gatandatu muzabidukorere mujye mubidukorera ni ukudukangura ubwonko mudufashiriza n'ababyeyi murakoze cyane yego murakoze ugira umugoroba mwiza kandi ubwira n'abandi bakurikira ikiganiro Ego turabakunda. Yego natwe nuko murakoze cyane. Uyu rero yari umukunzi wacu uri kudusaba kuganira cyane cyane uburyo ababyeyi bakwiye kuba bafata abana naho bagomba guhera no kugira ngo abana babo bagire ubuzima bwiza bufite intego. Turacyaganira rero kuri topic yacu uyu munsi kwihangana kwisuzuma no kureba kure nibyo bidufasha kuguma mu nzira twiyemeje. Hari umuntu kuri telefone isiwe femalo. Hello. Idimuke bimeze bite junior ni wa mvandimwe Vinicius junior urumva ko maze kukumenya usige waramenye narakumenye kabisa nta uzancikira nange intuzo gutwi kwa gutuyeho niko bimeze nta gukuraho wewe nange njya mbivuga hari gihe umuntu nyine ayigira gucya ukabona afashe nk'umuntu aho umuntu kabugiriza gucyashatse ubufasha wamufasha buri kimwe cyose nakuraga biri kugira utega biri kumuca intege yego niba umuntu ikintu cyose akeneye ikimuha ntago amenye ntagatekereza cyane ntagatekereza aho ibye azabikura yego mu gihe rero wazagera ukaba bihagarika nicyo kwa kundi ubona ageze ibibazo ukabona no kwigabura ntibishobora buriya rero junior iyo umuntu agufasha akagufasha wowe mu bintu nawe udafite mu ruhare
akagufasha ubwa mbere bishobora ko kugirira umumaro w'akanya gato ariko uko agenda rushaho kugufasha wowe nta uhagaze aragukontrola yamaze kugukontrola gukoresha ibyo ashaka nibyo biri hanzanga mu rubyiruko iyo umuntu agufasha cyane ubikirema mu buryo bw'imitekerereze niko bimeze iyo umuntu agufasha cyane bituma agukontrola utabasha kwihakondesha niko bimeze kabisa niyo mpamvu umuntu agomba kwifasha akakubufasha bitewe n'icyo afite kabisa kwa kundi umuntu afata wenda akajya nko kuri sako akiguriza nka miliyoni eshanu nta n'ikintu na kimwe yahera ahubwe ibaze aba yumva koko ahombye yakwishyura iki ni ikibazo ugomba guhera ku byo ufite kugira ngo ugere no ku bindi ushaka kugeraho niko bimeze kabisa yahora yavuga by'intuzo by'abagore hari igihe umuntu umuso w'umugabo agenda kumva amabwiriza akubisa umugore bitewe n'uko amabwire buriya ngo ntabwo amabwire yubaka yego hari igihe uba wazamutse neza urugo ruri kuzamuka umuntu yaza akagera gutya akavuga ngo runo rugo ngomba kurisenya maze agahita abwira nk'uwo wundi mugabo akamubwira ngo rwose ngo ntabonye bakora bino kandi arabeshya n'ukugira ngo rusenye wari uzi ko hari abantu rero bagomba kureba kure wari uzi ko mu buzima hari abantu bagira intego byo gusenya ibyo ufite iyo ubizi rero ugomba kubirinda byo noneho buriya niyo mpamvu njya mvuga ngo niyo mpamvu kino kiganiro nyine kibaho kugira kigishe bamwe bantu bumva amabwire niko bimeze kabisa ubundi urugo ntabwo rugomba kubakira ku musenyi rugomba kubakira ku bumenyi niko bimeze murakoze cyane junior w'uru wacu wowe kabisa komera umugore wa mwiza nawe umugore wa mwiza n'urugendo rwiza yego urakoze cyane uyu yari umuvandimwe wacu Vinicius Junior uyu nguyu rero ibiganiro byose ababikurikiye kandi abafite ibitekerezo kabisa biri updated ni ukuvuga ngo uyu ni umuntu wacu na ambasaderi w'ikiganiro cyacu n'abari hafi ye ajya ababwira rwose bakomeze gukurikira rero turakira telefoni nk'imwe cyangwa ebyiri kugira ngo dusoze ikiganiro isi wa FM alo yes mwiriwe neza alo yes yes meze mute turakomeye meze mute mwitwa bande ate nange ngingo muriho yego buriya ariko umuntu ufashe umuntu cyane ukamwica mu mutwe akagwingira mu bitekerezo niko bimeze nko ariko ngiye nk'ubu afite imyaka 17 yego nigeze kwifuza ko nabona nk'umuntu wamfasha yego kuba nakwiga nyine sinagize amahirwe yo kwiga yego ariko naramubuze kabisa oya bizakunda humura ubwo ufite ubushake n'igitekerezo humura rwose ahubwo nifuzaga ko niba wanyemerera nyine natanga akanomero kanjye hagira uwumva ari cyo yasapotinga ko runaka akamfasha akampamagara gatange vuba vuba dusoze 0 7 0 7 84 51 30 gatatu none ushaka kwiga mu wakangahe ushaka kujya muri secondaire mu wa mbere bo bikunze numva nasi nakwifuza kuzaza nkaho ngo mu kiganiro tukavuga ubwo yenda nimba wayifashe uri bumbwire ndaza hari nimero ndibuze gusigaho cyangwa se ndaza kukubwira imbuga nkoranyambaga kugira ngo ube wanyandikira hanyuma uyimpe tuzavugane sawa ngo ni 0 7 0 8 4 50 1 30 yego murakoze cyane harya wavuze ngo witwa Valante uyu yari umukunzi w'ikiganiro Valante usaba n'ubufasha ubwo mwayumvishe nimero washobora kumufasha ushobora kumuhamagara kuri nimero yatanze maze mukaganira ukumva icyo wamufasha ndetse nawe agatera imbere dufite undi muntu kuri telefone isi wa FM alo
Hello. Oui, mwiriwe neza. Utagenda utama utanyitabye. Umwami kazi. Ndagute. Ndaho ndakomeye. Okay, hagataho. Yego. Kende neza. Yeah, weekend kabisa yari moto moto. Tuba twaburanye. Tuba twaburanye ariko ubanza utarakurikije ikigano cyo kwa gatandatu. Ndinda kubura. Eh? Sambiri ni ya 33. Mm. Kuwa gatandatu. Mm. Ubwo nize umugoroba. Yego. Ubwo ni sambiri ni 28:28. Mm. Ni kanandi kese mesi ivuga ngo. Yego. Gira mugenzi wabwire mugenzi we. Mwese mushire. Ha kiganiro cyakunzwe n'abantu benshi. Mhm. Dore harabura umunota umwe n'amasegonda 5. Yego. Ngo dutangire. Aha, bagatereka. Ngo tenabura. Kari mwara kukari. Wewe rwose, wewe ibyo bintu ni ibintu. Hari n'igihe rwose ugomba kuzaza muri studio abantu bakakumva neza atari byanjye kuri telefone. Cyane ko ari nanjye mukobwa wa mbere wahamagaye kuri radio isibo. Niko bimeze wowe kabisa ahubwo ibiganiro byose ugomba kuzabijyamo. Ubwo urumva rero kubura. Niko sari komeye. Kubera iyo mpamvu n'igitekerezo cyawe uyu munsi nicyo kiri busoze ikiganiro tugahita tujya mu nama. Aha, hanyuma rero nago wenda ndi bujye mu bintu byinshi. Mbere na mbere nkunda kuvuga ngo banza umenye uwo uri wowe wa nyawe. Yego. Hari akantu urubyiruko dukunda gukora. Ukajya kujajinga wenda nk'umuhungu mukundana. Ariko ukamusuzugura biteye ubwoba. Yego. Wa musore wa mukobwa we. Mm. Ugize amahirwe yo gufata nuze telefone ya best friend wawe. Yego. Ukareba abahungu babamwiruka cyangwa abakobwa bamwirukaho. Ni wakabaye umutesha umwanya kuri urwo rugero. Niko bimeze. Icya kabiri. Banza bijye kumenya ngo nimba ndi kwizera. Ese shaka kuzagera kuki? Yego. Ese ubundi shaka kuzaba nde? Nimara kumenya ngo kwizera shaka kuzaba nde, nabwo nzagenda kuri cya kintu ngo umuntu bimeze gutya na gutya. Yego. Kuko shaka no kugendera kuri ibyo ngibyo byamara gushira. Yego. Ugasanga zanzana bya bindi byo kwirwa dushwana mu muryango bitangiye kuzamo. Yego. Ariko ngiye mvuga ngo uri ya muntu mukundira kuko ari we wanyawe atanyishushanyaho. Yego. Uko byagenda kose ubuzima bwose twabamo. Yego. Twabaca kuburenga. Niko bimeze rwose. Icya gatatu, banza wowe ubwawe wigire. Yego. Mbere yuko abandi bantu bakugira. Niko bimeze. Banza wikunde, ubanze uvuge ngo ese ubundi ari jye uri mu kimbo cyanjye. Uri ya muntu abaye ari nkanjye. Yego. Yafata gute? Ikintu cyane ni nicanga gitekereza ngavuga ngo ese ubundi nkanjye kwizera ugushaka umusore umeze gutya. Mbaye uwo musore nakunda umukobwa umeze nkanjye. Nibyo rwose. Ibyo nkije ni mara kubitekereza nkabishya mu maboko yanjye nkabishya no cyane mbere yuko nitekerezaho giye ubwanjye. Niko bimeze. Hanyuma icyo nasorezaho. Yego. Nuko umuntu udakunda isibo. Yego. Yaratakaye. Ah, uwo nguwo se. Uwo nguwo rwose. Uwo nguwo ubanza ntawubu. Reka mbabwire ngo kuwa gatandatu 2028. Bajye baba bari ku isibo. Bajye bateretseho kuri 98.7. Mu kiganiro Love and Life. Ariko kuri WhatsApp warabuze. Ariko kuki utajya uvuga Love and Life? Ibyo nabyo ni itegeko kuko aka kanya tuvugana. Nakubuze onorayini ngo mbe mapu neza. Niko bimeze ariko nabonye waranyandikiye ariko ndaza kugusubiza. Nagiye gusubiza nkajya mbona sinzi ibyari byo. Okay, nari bihereka mvuge ngo ugire umuhanda mwiza duhure kwa gatandatu. Urakoze cyane rwose umwamikazi wacu, urakoze. Umwamikazi rero ni nawe udusoreje ikiganiro aho atubwiye inama nziza kandi uyu ni umukunzi w'ikiganiro Love and Life nk'ibisanzwe ni umuntu kabisa ni ambasaderi ubwira abandi kugira ngo ikiganiro kirusheho kuryoha. Dusoza rero ikiganiro reka mbabwire did you know uyu munsi ari naho inama y'umunsi ishingira. Did you know uyu munsi iragira iti icyo ukeneye ho abandi ubufasha nticyagufasha wowe utazi icyo ufite cyangwa ushaka. Icyo ukeneye ho abandi ubufasha nticyagufasha utazi icyo ufite cyangwa ushaka. Inama rero uyu munsi mubanze mu mwimenye mwisuzume kugira ngo cya mbere mwinjize abantu mu buzima mukeneye. Ikindi cya kabiri, mbere yuko uwumva ko ibintu byawe byose bitagenda biva ku bandi, banza wisuzume urebe uruhare rwawe, urebe nimba wowe ibyo ukora koko bikontribuwa ku iterambere ryawe cyangwa se bigufasha ku iterambere ryawe, maze ubone kuvuga ko abandi aribo bakubuza gutera imbere. Ikindi cya kabiri, iyo abantu ari babiri cyangwa wahuri waba uri umugabo cyangwa uri umugore
buri gihe ikibazo kije yaba ari kukivugaho yaba ari kukikubaza yaba ari kugikoraho uruhare rwawe rurakenewe kugira ngo icyo kibazo gikemuke atari kugira ngo icyo kibazo kiyongere bagabo cyangwa se bagore nimube abantu niyo uvuze ikibazo wumva icyo mugenzi wawe gitekerezaho aho kugira ngo nutumvamo igisubizo muvugane nabi ahubwo uce bugufi umubaze mu bundi buryo kugira ngo muganireho mushake igisubizo iyi bibazo bihari bashaka ibisubizo ntago bashaka ibibazo byiyongeraho iyi bisubizo bihari birinda ibibazo iyo niyo nama nababwira uyu munsi reka tuzabonane kuwa gatandatu utaha twongere tuganire kuri topic zitandukanye ndetse n'abatumirwa ikindi kandi ikiganiro cyacu ni buri wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu ndetse no kuwa gatandatu kuva saa mbiri n'igice kugeza ku isaha ya saa yine